Bamuzane hano ari zingaro, bamukasemo amaroti, bamugize busheri, bamubagagure. Niba ari ururimi yavugishaga, baruzana ari inyama. Icyo navuga, ntabwo mfite amagambo menshi, ariko icyo navuga kuri Mukankiko muzi, musanzwe muzi. Ibyo navuze ngo bazagifata, mufate bamuzane hano ajye mu butabera. Ibyo ndabivuga bangira umusazi, nacyo cyanga kunyumva. Ibyo ndi kuvuga yanga kubyumva, arakomeza avuga bya bindi byose mwajyaga mwumva biganisha ku macakubiri. Ariko ngira ngo nigeze kubivuga ngo iminsi y'igisambo ni 40, aho wavugira hose, waba uri ikuzimu, waba uri he, ntabwo tuzakubura. Na rwa rundi mwajyaga mwishingikiriza, ngira ngo ruri hano, ruri mu maboko, aho kuvuga bitazongera kubaho. Ariko njyewe ni byiza, byanshimishije cyane, namubwiye kenshi yanga kumva, ariko umunsi wageze agiye kumvishwa ibyo yagakwiye kuba yarumvise mu gihe cyashize. Ni byiza, njyewe byanshimishije cyane, ariko Mukankiko bamufashe. Icyifuzo cyanjye ntabwo ari ukumufata ngo bamuzane hano ajye mu rukiko, ahubwo bamufate bamuzane hano ari zingaro, bamukasemo amaroti, bamugize busheri, bamubagagure. Niba ari ururimi yavugishaga, baruzana ari inyama. Ntabwo kumuzana ari wa mubyeyi tubona uvuga ibintu bibi gusa. Ku giti cyanjye jyewe nifuza ko bamuzana ari inyama gusa, bamubagaguye ukuboko bakagushira ukwako, ukuguru ukwako, ndetse bakibanda ku rurimi, ururimi bakaruzana barwereje. Ibyo yavuze ni byinshi, yari yaraturambiye, ntabwo dushaka kuzongera kumva amateshwa yavugaga. Bamuca ururimi, bamuzane atazi iyo ari kujya, kuko u Rwanda araruzi. Mukuremo amaso, aze nta atakiri Mukankiko. Yewe nibyo nifuza. Niba mushaka freedom, mubanze mugende muharure izo minwa zanyu. Ibyo binwa biri kudutera iseseme, mubanze mubiharure, mubiharuze inzembe, nibyanga mubiharuze n'indiga, mubone kuza hano muvuge ayo mateshwa yanyu.